Nubwo kenshi tunanizwa nibyo tunyuramo nubwo kenshi tunanizwa nibyo tunyuramo hari byiringiro ko tuzagera iyo tujya. Yesu nashimwe mwene Data nshuti y'umusaraba, turacyari gusoma mu murezi umunani makumyabiri na rimwe amasengesho bakoze kwiriza ubusa kugira ngo bayoboze Imana inzira ibatunganiye rwose. Twadutangira kureba twanibaza ngo ese bajyaga he bavuga kwande, ku bantu bazi Bibiliya rero aho bavuga ni he bajyaga kwande. Aba ni abantu bahungukaga barimo bava i Babuloni bajya mu murwa Yerusalemu, bari bari abantu bavuye mu bunyage bagarutse nyuma y'imyaka 70 bari bamazeyo. Abazi amateka Bibiliya abaza impamvu bagiye ko byatewe n'ibyaha bari barakoreye mu murwa Imana ikabirukana, ariko ivuga ko izabagarura, irabagarura mu murwa nyuma y'imyaka myinshi. Umva n'imyaka myinshi bagaruka rero bagiye baza mu matsinda. Nehemiya we yaje aje kubaka amarembo Yerusalemu yasenyutse, kandi abazi ko yubatse n'uko byagenze yarabikoze. Hanyuma Ezira nawe azana n'indi tsinda y'abari batashye, we yaje gusana urusengero no kongera kuvugurura kuzana ububyutse ku by'amategeko y'Imana agira ngo abantu bongere biyunge n'Imana. Iyo nzira banyuragamo rero bajya Yerusalemu yari mw'abanzi babo benshi. Niyo mpamvu mbere y'uko bahaguruka Ezira ngo umwami aramubaje ati se ko nzi ko mugiye kujya Yerusalemu wanyu kandi rugenda rurerure n'abanzi ari benshi mu nzira, nta bwoba mufite ko mwazahura n'ikibazo mujyanye abana batoya n'imitungo yanyu mutahutse? Ezira aravuga ati rero kose Imana yacu ni inyamaboko, ni intwari mu ntambara izatujya imbere. Nkeka ko nawe hari ibintu wavuze bisa nk'ibyo. Hari igihe abarokore bajya barimo kwizera, abarokore bafite ibihe byiza barahagarara bagahamya, mbese ukubona turi nko kwishongora kuri Satani tumubwira ati dufite Imana kandi tuba tunabeshya burya tuba tuvuga ukuri. Iyo umuntu ari mu bihe byiza rero avuga Imana akavuga imbaraga zayo no gukora kwayo, ariko yasubiye mu bihe by'intege nkeya yatongeye kubana n'Imana ngo asenge, ibyo yavuze bimuhindukira ikibazo. Noneho rero Ezira nawe niko byagenze, afashe inzira avuga ati izo ngabo zawe zireke, ntago nkeneye ingabo zindi, nafite abamarayika bazabana nanjye muri urwo rugendo tugere mu bihe byiza. Ngo ariko ngo ageze imbere ataragera yajya aza kumenya ko abanzi bamuteze, bamuteze kandi afite abana bato, afite abantu, afite ibintu, amenya ko yatezwe kandi yaratezwe n'abanzi b'umubiri. Amenya rero ko aravuga ati se ndasubira inyuma ngende mbwire umwami yuko kwa kwirata kwanjye kwa guhamya kwanjye binaniye. Biragatsindwa gutangira urugendo ukanani gutaragerayo fatu kuboko uyobora intambwe kugeza ngezi yo ngana. Nzi nawe ko hari igihe uyu ugera igihe warahamije Imana, waravuze Imana ukavuga yuko utakora ibyaha kuri umuntu w'Imana, ariko wagera imbere ugasanga inzira zose zirafunze, hasigaye inzira y'ibyaha yonyine, ukabona n'abandi bantu mwagombyeho gushyigikira mu nzira y'Imana barakubwira bati twese niko tubigenza, ati nta bundi buryo buriho ni ukwicirira no kwirwanira no gukora ibyaha. Ugasanga abantu mbese inzira z'ukuri zarangiye, hasigaye ibinyoma, hasigaye kwirwanirira no gutangira no kwanga no gusenya kwizera kwawe. Ezira rero icyo namukundiye nawe amaze kumenya ko imbere bitameze neza, kandi nkubwira ko natwe aho tujya hatameze neza, ndashaka kumenyesha rwose mpagaze ku maguru yanjye yombi yuko ahisijya ni habi.
nubwo baririmba ngo ni heza no kukujijisha ese ratubeshya haba mu bukungu ni habi haba mu buryo bw'ibidukikije ubudukikije urabona amakuru yose ni mabi gusa ibiba ku isi haba mu mibanire y'abantu n'abandi ni nakaga mu ngorane haba mwibukamana ni ngorane haba muri politiki bese ibintu byarayogereye ariko ezira aravuga ngo nubwo ruko bimeze reka mfate ibihe senge narimo nkurarikira n'amasengesho uzaze dusinya kuri 25 z'ukwa 9 tugeze kuri 29 z'ukwa 9 twasenga mu buryo buri online naho wawe twasengana ariko nzi ko hari ibintu byinshi biri imbere y'abantu bakeneye kubaza Imana aho banyura ezira rero kuri amasengesho y'itegeko kuko urumva ntago harimo kwitegura amaze kumenya ko imbere bimeze nabi ategeka gusenga uruzi ko amasengesho y'itegeko Imana yumva uyu mwanya rero ngiye nkubwire ngo ese koko iyo umuntu asenze Imana Imana imwereka inzira yuramo uzakomeza gukurikirana iri jambo ry'Imana tuzareba iherezo ry'uko byagendeye Ezira turebe n'iki Imana yamusubije kandi nzi ko nawe ukeneye kugira ibyo usengera kandi nzi neza nashidikanya yuko Imana ikeneye amasengesho yawe yavanemo umusaruro Imana iguha umugisha dukubera uko wizeye. Kudasubira inyuma zagereye.